Tugiye kubaha ikaze bakunzi ba Precision TV, tukaba tugarutse muri studio za Precision TV mu gihe kinini tutaboneka kubera gahunda nyinshi na COVID. Nkuko twagiye tubibabwira, twakoze ibishoboka byose kugira ngo COVID turebe ko twabana namwe kuri Precision TV. Ariko tuvugana rero turi kumwe n'undi mutumirwa mugenzi wanjye dukorana kuri Precision TV. Nkuko mubona, karibu Desire. Ni karibu nyinshi cyane baha, turakoze cyane. Ariko njyewe burya bakunzi bacu ba Precision TV no kuri ndakomeza kubashimira byimazeyo, kudatezuka mugakomeza. Noneho hari nabo twagendaga duhurira mu state atandukanye, abandi bamamagara bambwira ati what happened to Precision TV, nababwira ni naje. Ubu rero nicyo gihe ndagira nkubwire ko Precision TV yaje. Urakoze cyane Desire. Precision TV tubashije byinshi cyane. COVID nkuko mubibona ku isi hose, kampani nyinshi zagiye zihagarara, ibikorwa bisubira inyuma, natwe byatugizeho ingaruka na cyane ariko turi kure, tutari kumwe na Desire. Ari mu yindi state, ari mu majyepfo, nkaba mu majyaruguru muri Amerika. Ntabwo biba byoroshye, ariko ntabwo twari twicaye. Hari gahunda, hari izindi content twateguraga kandi dutekereza ko zigiye kugera neza. Reka nukuri nkomeze nshimire wowe wakoze subscribe ni Precision TV, ujya kuri YouTube. Abantu bose mudukurikiye, tugiye kujya tubazanira abatumirwa, tugiye kujya tujya inkuru zitandukanye, haba mu Rwanda, haba muri Congo, haba muri East Africa, haba muri Amerika, Burayi, hose tugiye kuzatubazanira abatumirwa cyangwa se na content zigiye zitandukanye. Komeza wowe ukore subscribe, ahubwo niba utaranakora na share, wa mugani wakora kandi kuri share kugira ngo abantu twongere tugarure amaso kuri Precision TV. Twagarutse, twari duhugiye muri byinshi. Hari Bahati yari mu ishuri. Congratulations by the way. Now congratulations for your wedding. Murabizi ko Desire yarongoye. So ni byinshi cyane twari duhugiyemo, ariko uyu ni wo mwaka tugiye kongera gusubukura kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze bigaragare hirya no hino. Ntabwo ari uko twabatereranya, ahubwo twari tukirimo twisuganya. Life it's not easy. I know.